ndazi ko mwabikoze nawe utaha. Bye bye. Kimwe dukoresha inyanya ebyiri, dukoreshe na karoti ndakoresha imwe, dukoreshe n'ibiringanya bibiri, dukoreshe na tungurusumu. Turabanza tubironge mbere yo kubitegura, turabihata. Banza duhate ibiringanya, ariko si ngombwa kubihata. Ushatse ubaye ukunda ibidahase wabiteka bidahase, nabyo nta kibazo, ni byiza, ariko ngiye nkunda kubiteka bihase. Ikindi nibagiye kubabwira ndi bukoreshe nuko ndi bukoreshe na poivro imwe, poivro y'icyatsi. Ibiringanya rero turabikatamo uduce duto cyane kugira ngo bize gushya vuba kandi bize no gushya neza, bitanatwaye amavuta menshi. Bikasemo ibice binini bitwara amavuta menshi, ugasanga byuzuyemo amavuta. Ni byiza rero gukatamo uduce duto cyane kugira ngo utaza gukoresha amavuta menshi. Turakata na cya gitunguru cyacu, nacyo tugikatemo ibice bitoya. Ushobora gukoresha igitunguru cy'umweru, nacyo nta kibazo, byaterwa n'icyo waba ufite. Hanyuma turatangira duteka. Turashyiramo amavuta yacu ku ipanu, tuze gushyiramo bya bitunguru byacu twakase, nibyo turi bubanzemo. Tumara gushyiramo bya bitunguru byacu, turongeramo ya poivro nayo nayikase. Twongeremo na bya biringanya byacu nabyo twakase. Turashyiramo umunyu nawe impamvu tuwushyiranamo ni umunyu udufasha ko bitari bushirire, kandi tugomba guteka no ku muriro mukeya kugira ngo tutaza gushiririza. Turabipfundikira iminota 5. Nyuma y'iminota 5 tuze kongera kubipfundura tubigaragure kugira ngo bitaza gushiramo hasi, nkuko nababwiye ko tugomba kudashiririza. Twongeremo za karoti nazirabye kugira ngo bize gushya vuba, cyane ko niyo zirabye ziba zigaragara neza, ziba zisa neza muri ino resete. Mbona zisa neza cyane kuruta uko nazikata. Nongeremo na ya tungurusumu nayo nayirabye. Turimo na za nyanya. Turabiteka nibuze hagati y'iminota 6 n'iminota 8 ku muriro mukeya. Biraba bihiye. Ushobora no kongeramo salisa cyangwa kongeramo n'ibindi birungo byinshi ushaka, urusenda. Birahiye rero. Nizere ko mwarebye uko nabiteguye, nizere ko muzabitegura mu mago yanyu. Mwakoze gukurikira uko nateguye ano mafunguro, kandi mwakoze
gukora subscribe na share, ndazi ko mwabikoze. Nawe utaha, bye bye.